Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri gusenga by Mama Ebenezer. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese. Ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikro ndi Mama Ebenezer. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Turi mu gihe cyo gutakira Imana. Uko biri kose fungura umunwa usenge. Birababaje, biragoye, ntibigize gute ariko ntibidukuramo gushima Imana. Nta nzira turi kubona, harimo umwijima, nta gisubizo cyabyo dufite, ariko ntibidukuyemo guhimbaza Imana. Imana igumye ihimbazwa. Aho nyine naho harimo guhimbaza Imana, kuko hazavamo kongera gushima Imana, hazavamo andi mashimwe, hazavamo kubyinira Imana, hazavamo gukira tukanezererwa Imana. Karibu rero dushimira Imana. Haleluya. Shimwa Mana, turi bazima. Shimwa Umwuka urimo, imbaraga zirimo, imbabazi zawe ziratugose. Shimwa Mwami. Haleluya. Ndakunda igisirimba, nkunda igisirimba kwe. Gusirimbira Imana, kubyinira Imana, kuririmbira Imana. Ubyutse ugasanga umuntu ukiriho amaboko akiriho, gushima Imana. Haleluya. Tekereza ibyiza Imana yakoze. Hari ibintu byinshi byaruta umubabaro, hari ibintu byinshi byaruta agahinda, byaruta kwikonsantra ku bibazo. Ubundi isi izarinda ishara no kwifuza kwayo. Byinira Imana, ibuka amashimwe. Fungura umunwa dusenge. Ni igihe cyo gutaka, turimo turatakira Imana kandi kumva gutaka kwacu dufite ubuntu, tububyaza umusaruro. Taka, senga, si igihe cyo guceceka, ni igihe cyo gufungura umunwa tugasenga. Haleluya. Shimwa Mwami. Na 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 na. Haleluya. Haleluya. Komera Imana amashyi. Haleluya. Shimwa Mana, wowe uduha ubuntu bw'umunsi Mana. Shimwa Mana, wowe utajya ubura uko ugenza. Shimwa wowe wimura imisozi ukayubikana uburakari. Shimwa wowe ujya utugarukaho. Shimwa wowe uvuga ngo umuntu abe hakabaho. Shimwa wowe ujya utwuzuza amahoro. Nubwo ibitwica byaba bihari ariko ukatwuzuza amahoro. Tubona bigoye ariko ukatwuzuza amahoro. Tubona nta nzira ariko ukatwuzuza amahoro. Tubona birangiye ariko ukavuga ngo nitubeho tukabaho. Shimwa Mwami. Shimwa. Tubona inzira zinzitana ariko ukavuga ngo nidutake kugira ngo dutabare. Turaje muri taka nyine ya mu gitondo, turi gutaka, turi kugutabaza. Haleluya. Shimwa Mwami. Haleluya. Abefeso 6 umurongo wa 18 niho tugiye guhagarara. Ngo musengeshe Umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso, musabire abera bose. Ndifuza ko iki gitondo dutakisha Umwuka Wera, musengeshe Umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga. Nuvuga ngo mu buryo bwose bwo gusenga harimo n'ubwo kwinginga. Muri uko kwinginga kuri iki gitondo, muri uko kwinginga k'uyu munsi, ndagira ngo dutakishe Umwuka Wera. Bwira Umwuka ngo ndagutakiye, bwira Umwuka ngo ndashaka
ndashaka kukubona. Bwira Umwuka Wera ngo ahangaha havuga izina. Bwira Umwuka Wera ngo abangaba bavuga amazina. Bwira Umwuka Wera ngo iki kivuga amazina. Bwira Umwuka Wera ati iyi saha yivuga izina. Bwira Umwuka Wera ngo nkubone. Bwira Umwuka Wera ngo nyuzura. Bwira Umwuka Wera ngo hindura. Bwira Umwuka Wera ngo nshyiriraho inzira. Bwira Umwuka Wera ngo ntabara. Watwemere ngo nidutake. Ti nanjye ndatatse ni wowe ntakishije. Ti Umwuka Wera ntakira imbere y'Imana. Umwuka Wera tunihira iminiho. Bwira Umwuka Wera ngo ntakira. Mubwire ngo nagutake. Ti ni wowe nsengesheje uyu munsi. Ti iki gitondo nzindukanye nawe. Ni wowe nsengesheje. Ni wowe mbibwiye. Turigiye byo mu gihe cyo gutaka. Takira Imana ihindura ibyanze guhinduka. Takira Imana ibyari biri kuri byigize hasi. Takira Imana ni Imana yumva gusenga. Wigira ubwoba, wirira takira Imana ibyakubabaje. Wirira takira Imana ibiri mu mutima wawe. Wirira Satani yakuguheza mu gahinda, ahubwo uvuga wiheba, ahubwo uvuga ngo Mana narinje. Bwira Umwuka Wera ngo Mana nsubizamo imbaraga nsenge. Bahanze ubwira gahinda ngo ceceka wa gahinda, ceceka wa mubabaro, ceceka ati ahubwo iki ni igihe cyanjye cyo gutaka. Ngatakira Imana nkayibwira ibinduhije, nkayibwira ibinanije. Ngatakira Imana bari abantu tugomba gutakira, kuko iyo batameze neza natwe ntitumererwa neza. Ukabajyana imbere y'Imana ugahedahenda Imana ku bwabo. Yenda bacitse intege, yenda ntibanazi Imana, ariko ko bagowe nawe ubugowe bigatuma unanirwa mu rugendo. Batakire. Ni igitondo cyo gutaka. Turi mu gihe cyo gutakira Imana. Aho uri hose n'amasengesho yo gutaka. Umunsi aho ugenda nubona umwanya uhagarara utakira Imana. Uko ubyibutse ujye utaka ati Imana ndagutakiye niki. Ni igihe cyo gutaka. Ugenda kandi ubyandika kugira ngo Imana nisubiza uzajya usubira nyuma muri agenda yawe y'amasengesho. Uvive urushima Imana. Taka. Haleluya. Mana nanjye ndagutakiye uyu munsi. Uyu munsi ndatatse kuri buri saha y'uyu munsi Mwami. Ayiwe Mwuka Wera datatse kuri uyu munsi. Suko ubundi buntu mu buryo bwose bwo gusenga muri gutaka y'uyu munsi ndatatse. Ndakwingize Mwami. Ndakwinginze umpe kuba maso ngo kandi bw'ibyo mugumye kuba maso. Niko ijambo twasomye mu Abefeso 6 umurongo wa 18 niko havuze. Nanjye nditakiye ngo ngumye kuba maso Mana, ngumye kuba maso ibihe nibibi, iminsi nibibi. Ababi ni benshi, abazima babi. Umpe kuba maso Mana, amaso yaje y'umwuka abona, amaso yaje y'umubiri abone, mubirere bo. Haleluya. Mbona aho ngenda, mbona inzira. Ndagutakiye Mwami ngo mbona inzira. Ndagutakiye Mwami ngo mbona inzira. Ndagutakiye Mwami ngo mbona iyomva niyonye. Ndagutakiye Mwami. Ndagutakiye Mwami. Turatatse iki gitondo. Turatatse Yesu. Turatatse kubw'abagabo. Bagabo ni bakumenye. Bagabo bagusenge. Turabatakiye iki gitondo. Yesu, abagabo subiza amagakiza. Subiza agakiza mu bagabo. Hagurutsa abagabo batakuzi. Hagurutsa abagabo batazi izina ryawe. Nanjye ndabatakiye. Hagurutsa abagore. Hagurutsa abakobwa. Nanjye ndabatakiye. Kuri uyu munsi imurugami bw'umwishima. Wimika agakiza, urukundo, imika urukundo. Ndatatse Mwami, garura urukundo mu bantu. Imitima ibabaye ndayitakiye Mwami. Igitondo ntakiye abantu bawe. Abantu barushye ndabatakiye. Abantu bananiwe ndabatakiye. Abantu bashonje ndabatakiye. Abantu bambaye ubusa ndabatakiye. Abantu bihebye ndabatakiye. Data ubwoko bwawe ndatatse kubw'abantu bawe. Banyamasezerano bananiwe ndabatakiye Mwami. Subiza intege mu bugingo. Ndatakiye Mwuka Wera, niwe ntakishije. Ibuka abantu bawe. Ntakiye abankurikira. Umuntu wese unkurikira aruhijwe n'ikibazo muri iyi community nkurikira, muri uyu muryango mugari unkurikira. Data wa twese ndatatse abafite abana babananiye. Data wa twese gira icyo uhinduye, gira icyo ukoze, gira ibyo wubitse, ubyibukana uburakari. Garura imitwe y'aba bana, zenguruka iburyo n'ibumoso, imbere n'inyuma. Mana ndatakiye abarwayi. Ndatatse Yesu, igitondo tabara, igitondo ubuntu bwawe. Suka Mwuka Wera w'Imana, niwe ntakishije. Takira buri muntu wese wumvishe ijambo hano Mwami. Ndamutakiye icyo yazanye imbere yawe nugisubize. Ni igihe cyo gutaka Mwami ngo dusabire abera bose. Nanjye ndabasengeye batarakira agakiza. Data sura iyi mitima, sura aba bana abakora ibyaha nkana bibakuremo. Shoboza abantu imbaraga zo gukiranuka, shoboza abantu kugenda bakiranuka. Ndatatse Mwami, ndaguhedahenze Nyiringabo Imana, Mana yampamagaye,
Mana yanyimitse, ni wowe ndahenze, ni wowe mbwiye, ni wowe nibukije. Ibuka ubwoko bwawe, ibuka abantu bawe, ibuka muri iki gihe, ibuka muri iyi minsi, ibuka Yesu. Hariho umunaniro mwinshi, hariho imiruho myinshi, hariho ibibazo byinshi, hariho mwami imitego myinshi, ariko ibuka uri Imana itibagirwa isezerano. Ndatatse mwami, ndatatse mwami, abari kwa muganga, abari mu hirya no hino, mu izina rya Yesu, buri gihugu cyose, umuntu wese n'igihugu aherereyemo, ukurikira muri iyi community, muri uyu muryango mugari, ndasengera icyo gihugu, ndagitakiye. Sukamo amahoro, sukamo ubuntu, sukamo mwami imbabazi zawe, sukamo umurava wawe, sukamo gukora kwawe, sukamo ineza yawe, kuko uwo muntu ari ubikore, wiyubahishe, umurengereyo, umutabarireyo, umwiyereke. Aho haleluya. Garukana abashimwe mu bantu bawe mwami, garukana imitima ishima Mana, imitima igushime Mana. Bantu bekuzwamo n'agahinda, bantu bekuzwamo n'ibitava ku Mana, bantu bekuzwamo n'imibabaro, bantu bekuzwamo n'ibindi, ahubwo ndasenya ibicumbi by'agahinda, ibicumbi by'imibabaro. Yesu, Yesu, ibicumbi bitumye abantu biheba. Yesu, abantu nibagarukane Yesu, bantu nibimike Yesu, bantu nibimike Yesu, bantu nibimike Yesu, bantu nibashyira Yesu imbere, bantu be gutumbira ibindi, bantu be gukora ibyaha nkana, bantu be kugutomera ibyaha nk'amazi. Ibyo ndabyanze onodo Jesi mu izina rya Yesu. Suka ubuntu mwami, suka ubuntu mu biganza by'abantu, suka ubuntu mu bagiye gukora, suka ubuntu bwawe bubaherekeze, ubuntu bwawe bubakurikire, ubuntu bwawe bubumve, ubuntu bwawe bubakorere, ubuntu bwawe babone mwami. Mwuka wera, tuguhaye uyu munsi tukubonemo, tuguhaye uyu munsi utuvugire, tuguhaye uyu munsi na buri saha. Mwuka wera, niwe dusengesheje, ibyo data yashimye ubidusohozeho. Ubuntu bw'umunsi ubudusohozeho nk'uko yabutugeneye bwose. Ubuzima bwacu burindwe, ibyacu birindwe, abacu barindwe, tuba amahoro kuko Yesu ni umwami w'amahoro. Imitima yacu igira ihumure, ubuzima bwacu bugira ihumure. Icyubahiro kibi cyawe mwami. Haleluya. Urakoze Yesu, ndagushimiye. Umwuka wera akomeza uganze, kandi imitima yacu iganzwe nawe, kandi imitima yacu yitegeka uyiharire mu izina rya Yesu. Amen, amen. Imana ihabwe icyubahiro. Umunsi mwiza. Wibuke gukora subscribe niba ari ubwa mbere, kandi ndasabye n'abandi mujye mukora share na comment. Isengesho rigufashije, kwibuka gusiga comment. Hari Imana yakoze muri isengesho runaka, ujye garuka niba bari by'uwo munsi uvuga ati byasengejwe ku itariki iyi, dore niba udusangize ku buhamya, ushima Imana, igatura umuryango mugari. Yesu ashimwe. Shalom.